Yanyuze inyuma aragenda. Ngaho nyumvira mbese, inyuma no kunca inyuma bihuriye he buriya? None byagenze? Yafashe asansanga aryamye n'undi mugore mu buriri, ko nawe yakibunuje hose yarangaye. Ngo n'uburaya si uguca inyuma? Uburaya se bitandukaniye he, papa? Ari uburaya no kujya kunca Izo inyuma. mvugo uzikura he? Hari indi nazigiyeho uretse weho, inde wundi uretse weho buriya, papa? Ukanyura inyuma y'inzu. Hanyura inyuma y'inzu buriya. Ukagenda mu gikari nuko Yanciye ukavuga ngo inyuma. mu gikari. Nimba ari uburaya ni uburaya, nasanze aryamye Wari n'undi uhagaze mugore. se, wari wicaye ku Papa, nagiye guhaha. Umugore wo Mvuye kwande? guhaha. Mbwira mwana wa. Ako se papa, wajya wumva buriya? Umugore wo kwande ugahumarirwaho. Wajya wumva. Harya mumaranye igihe kingana gute? Imyaka 2. Eh? Tumaze kumara imyaka 2. Ufite abana bangahe? Nta n'umwe, papa. Nta n'uwo mwanyeretse ngo ugahumanirwa. Kanze guhagarara, papa. Kajya he? Akantu ke ntawe bigaragara, ntabwo bijya bikora. Tujya mu None se- buriri nkabukora ibyo ashaka byose, ariko nta na kimwe kijya kiba. Abana b'ubu mwarananiranye. Twarananiranye, papa. Buriya nibyo uzanye, abwira umufasha ngaha nk'umubyeyi wanjye, ibyo wumva ibyo uzanye. Kamumbwire inkuru rero, byagenze bite? Navuye guhaha, papa yambwiye nta mafaranga yari afite yo guhaha, guhahisha yanjye nari nsigaje. Wari wagezeyo? Navuye guhaha, navuye, nari mvuyeyo, papa. Wari wagezeyo? Ingo nyine, navuye guhaha, nari mvuye guhaha. Hariya ku isantire? Nageze ku santere n'amaguru, papa, n'imodoka yari Ubwo yayizimije. se wasanze uwo mugore ku isantire? Oya. Eh. Navuye ku santere ndi gutaha mu rugo, ngeze mu rugo nsanga urugi rurafunguye, mbwira njye nsanga umugabo yambaye ubusa. Cyangwa ntujya ubyara sha. Ako se papa, hari igihe ujya ubyara ni wowe utajya ugahagarara. Twara turangiza ibintu byose, twarabikoze birangira bye. Imyaka 2 irarenze ireba. 2 yose ndi gushaka kubigerageza uko nshaka, uko nshoboye kose. Ntumbwire Papa. rero. Iki se? Abagore ndabazi, warananiranye. Eh, nubwo se mama wari mama wabo utayeho aka kanya, aka kanya mama ari Nyoko. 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 Papa, buriya mu byo navuze byose Ni wowe utabyara, ni umugabo mu byo utabyara. Ni umugabo utabyara, papa. Mwapfuye kutabyara, mwapfuye iki? Twapfuye kujya ubu kuba uburaya, yagiye kunca inyuma. Muragenda muraraya, nawe uraraya, none nuje kunura iwawe ariko urahumane. Naraye nande se? Ko ntawe iwacu wapfuye utyo, wavuye? Kandi kumva warambere iwa mbere, papa, warasanga mama atari we mama wanjye buriya. Ni mama wa Sawa. so. Uzi izo nkuru ntabwo nazumvishije. Ni mama wa so. Ukuntu wagiye guca amere inyuma, nawe agiye kumubera uburaya, uzi izo nkuru ntabwo nazumvishije. Ko ye mwafite imyaka ingahe hari? Nawe ubyibaze, kuba mfite imyaka warambyaye, ntuzi n'imyaka yanjye, ariko uri kumaze igihe aho nabwiwe. Ese wowe ntubona ko ubukuru buri kwanga ugahumanirwa we? Ariko rero umaze Wajya ugabanya izo umaze no nzoga kugira se? agasuzuguro. Wajya ugabanya izo nzoga, jya ufata utereke hano hasi, umvugishe neza, umvugishe uri kundeba, nta nzoga uri kunywa. Buriya wasanga wazinyweye zakugezemo, Ashaka ukavuga ngo kuri ngo turagahumanirwa. Umva nkubwire rero, twumvikane. Iki se? Ibintu ni bibiri muri ibi: uru rugo si urwa so, ni urwanjye. Iso ni inde icyita kinyereka ko nta n'ubwenge ugira. Urugo ni urwa so, si urwawe. Ariko se ma Umva nkubwire rero, ugenda ujye kuraya kutabyara ako mugari. Ase umugabo wanjye wo kuri kumusiga ukabizanaho Mbabwire. byose, nawe umugabo wanjye Mbabwire. nawe umugabo wanjye wo kumuta. Abo banyogosenga bakwigisha uko bigenda. Oh, mbese ese uvuga ngo abana nkanjye tuba turi gushanuka kwa Rero ntucanuke umwana kwiyamye. Uranyama kangahe, papa? Inzoga imaze Mbabwire. kukugeramo, nakubwiye nta na kimwe. Mbabwire. Birangiye aho. Mva nkubwire. Cyangwa mama akaba ari hano. Cyangwa byaranze sha. Mva nkubwire Papa, rero, mama ari mva he? nkubwire rero mwana wa. Mama ari he? Mwana wa, wigira Mama, agahinda. nshaka mama, Wigira nshaka agahinda mama. wakubitwa n'inkuba. Mama ari Mva nkubwire, nyoko. Mama ari Jya kumureba mu gikari wo kareba ishongo. Akose wasa utanazi n'ahari. Kamenya iribaye wowe ugiye ukajya kugwa ku gasozi ntabwo. Ariko se papa, wajya ukora ibyo bitutsi buriya, wajya Umugabo ukora ibyo wanjye ko bitutsi. nabonye ari umwana sinusuriye wariya hakurya hariya kwa Wagiye kumureba se? Wajya uzajye kumureba mu buriri. Eh. Papa, ameze Eh. mu buriri ntabwo bigenda, nubwo agaragara ko ari umusore muzima, mu buriri ntabwo bigenda. Nanjye nzajya kureba, ariko noneho musigaye muri rimwe. Uri mu kabari ugenda kangahe? Ntabwo nenda gusohoka, papa, ntabwo nenda gusohoka, ntabwo nenda gusohoka, ntabwo nenda nta nsohoke muri uru rugo nta nawe na mama. Mwana ngo inzoga z'ubusa. Abo nanjye mbaza, nanjye nkubaza, unywa zingahe agacupa hariya? Asuzugura, yego mana. Papa, wajya wumva buriya? Eh? Ndasuzugura? Ngo iki mwana? Hariho nabyigiye buriya gusuga, nubona nabikuyeho buriya, nubona nabikuyeho. Mva nkubwire, gasuzugura ibyahise. Mva nkubwire rero, simpangura umwana wanjye. Ingo se? Ako ntiwakwahukana, muze ngufashe kubitwa n'inkuba nkubure.